Hello guys, subscribe Kwindanda TV. Mbeyambo, Inisoko University of Kigali. Kora like, comment, share Kwindanda TV. Subscribe Kwindanda TV.
baze bahagaze hariya. Ibigori by'igikongo byeze barangana. Bana basore bacu babitira bose barangana. Ariko kuri impamvu zo kuba ababyeyi babo batangana nahisemo ko bigize ari wo mukuru ibyo mu binyemerere. Hanyuma ndeshimiye wo baramutora. Umukuru rero sumbya abandi tambuka tumuha amashi ahagarara aho ngaho bari guhumugisha n'umwana wo kwamwitira ni nawe gukora wazigaho. Hanyuma ndeshimiye nawe teri ntabwe gatoya wegera imbere muringanire na bagenzi banyu tubaha amashi menshi tubishimira rwose. Hanyuma bapare babo mwegere mubegeremo gake. Hanyuma baje bandi bano basore bandi munyemere tuje mu byicaro byanyu byiza babateguriye. Utanezerewe afite ikindisha abahaye amuzanye hano ariko waje mu bukwe we yanezerewe. Yego noneho kubera ko dufite umwanya nawo utari munini cyane munyegereze ibyo birahure muri muri sale. Ikiganza
ijoro ritaraba ryinshi, yego ino mugoroba ariko ntabwo burira cyane, mwihangane tugere hariya dusangire ibihari, nitugaruka nabwo tugane ku musozo nta bindi bikibitindije. Bitira rero n'ubundi ganira n'agasi abo habona ni basogokuru, ni basobukwe, ni aha niho hari baramu bawe bakeya, ariko aha bose ni basobukwe. Rero turakwakiriye, urakoze cyane. Hanyuma rero Gasita ndagira ngo ngushimire, nukuri uri imfura, uwasabye yasabye Gasita, kuko Gasita uri imfura, uritisha umugambi, isaha twahanye, isango twahanye wayubahirije kandi wageze neza. Ndabizi neza kuko muri imfura y'aba Gasita y'aba Kazigaba bose muri impanga, kandi muri impanga muri byose. Meze neza barakeye, meze nkanjye, wishimye nkanjye, yakongera amashi menshi duhagararira aho ngaho. Ni se w'abana, azane na mukecuru, agize ngo azane n'abana be bose mwese muhaguruka, azane na mukecuru wenyine, niba hari mukecuru mumuha umwanya, y'umubyeyi mumuha amashi menshi, tuzane ya mpano ye y'umuryango we tumushimira. Uhagarariye hagati, abana bambwiye ngo barajana ipembeni, namwe muje hagati, mama nibaguha umwanya rwose, nibaguha umwanya utambuke n'impano abana